Ubushomeri ni kimwe mu bibazo byugarije isi ndetse n'u Rwanda rurimo. Aho usanga kuri iki gihe umuntu arangiza kaminuza ugasanga asubiye kuba mu rugo ndetse agasigara atunzwe n'ababyeyi biwe cyangwa se inshuti n'abavandimwe aribo atezeho amaso. Nyamara iyo dukora education cyangwa se iyo turi kwiga umuntu ari gukora investment kubera ko iyo wagiye ku ishuri uba wakagombye gukoramo ibindi bintu. Ese byagenda gute byibura kugira ngo kino kibazo kigabanuke? Ese ni ubuhe bumenyi bwa ekonomi dushobora kwifashisha wenda dutanga inama kugira ngo turebe ko hari icyagabanukaho cyangwa se hari ukundi kuntu byagenda? Nibyo tugiye kurebera hamwe. Tugiye kwibaza ni ibihe ni iki cyangwa se ni bande bashobora kugira uruhare mu kugira ngo icyo kibazo kigabanuke. Reka uyu munsi twe twifashishe ibigo bibiri bishobora kugira uruhare mu gutuma ubushomeri bugabanuka. Icya mbere, Rwanda Revenue Authority yafasha gute kugabanya ubushomeri? Icya kabiri, ese ni gute banks zafasha mu kugabanya ubushomeri? Aha ngaha turagenda twifashisha theory economic cyangwa se theory za economy. Aha ngaha tugiye kureba ngo ingaruka z'umusoro. Tuzi ko mu gukora ikintu mu buryo bujyanye na siyansi cyangwa se mu buryo buri profesiyoneri mu isoko ahantu hari competition, tuzi ko price igomba kungana na marginal revenue kandi bikangana na marginal cost. Aho ngaho kuri zo point niko quantity igomba kuba ingana. Ibyo ngibyo ni ihame economic. Ariko se ni gute twabyapplyinga cyangwa se ni gute twabikoresha ngo tukavuga tuti Rwanda Revenue ikoze gutya hari icyo byafasha mu kugabanya ubushomeri? Reka turebere hamwe. Hano dufite kavu yacu imeze gutyo. Hano dufitemo wenda demand na supply. Tuzi ko uko iyo igiciro kibaye kinini ibyo umuntu yashaka kugura bigabanuka. None tuzi ko iyo igiciro ari gitoya ibyo umuntu yashaka kugura nabyo byiyongera. Ubwo ni vice versa ya buri kimwe. Noneho aha ngaha dufite P1 tukagira P2 tukagira na P2 minus T. Iyi T ni tax. Aha ngaha umucuruzi agurishije kuri gatatu n'ibice bitatu yaba yishimye rwose kuri iyi equilibrium kubera ko yagurisha ibintu byinshi kandi ku giciro cyiza. Ni ukuvuga ngo umukiriya n'umucuruzi bose baba bishimye. Ariko reka turebe, tuvuge tuti tax cyangwa se umusoro ya tatu n'ibice bitatu agomba gutangaho umusoro. Natangaho umusoro, wenda aratangaho umusoro asigarane, nidufata ya P2 tugakuramo tax arasigarana 2.95%. Icyo gihe ntago ari bubyemere kubera ko aratangira kugira gute aratangira kuvuga ko ari guhomba, ntago arabakishimye. Arakora iki? Arahita azamura igiciro. Twavuze ko price igomba kuba ingana na marginal revenue na marginal cost kandi iyo quantity akaba ariyo nanone akaba ariyo ikorwa akaba ari inajyanwa ku isoko. Nituzamura price quantity twakoraga ziragabanuka kubera ko igiciro cyo gukora ikintu kiraba cyiyongereye. Ariko nanone iyo tumanuye umusoro, tuvuge wenda aha ngaha umusoro uramutse udahari nta namuke uhari, urabona ko production iraba ari nyinshi. Ariko nitwongeraho umusoro production iragabanuka. Iyo production iyo quantity imwe igabanutse mu bintu twakoraga, icyo bisobanuye nta kindi ubushomeri wabwiyongereye. Kimwe n'ikindi, iyo quantity imwe yiyongereye ku bintu twakoraga, ni ukuvuga ngo ni job creativity iba yiyongereyeho. Ese Rwanda Revenue ramutse igabanyije imisoro kuri production ariyo twita producer tax, uwo musoro ukagabanuka, bivuze ko ubushomeri byibura nabwo bwagabanuka. Iyo ubushomeri bugabanutse bivuze ko igihe kizaza umuntu uba uri gukora nawe ashobora kwagura business ziwe. Iyo ukoze business nshyashya bigenda gute? Icyo gihe umusoro mushyashya ubuvutse mu gihe runaka. Reka dukomeze no turebe ku mabanki. Tugira icyo bita investment savings.
ni kavu igaragaza uruhare rw'inyungu cyangwa se rwa interest rate muri investment. Ahangaha ni byo tugiye kurebera hamwe. Hano dufite R1 tukagira na R2 tukagira Y1 na Y2. Iyi ngiyi Y1 cyangwa se Y2 ni byo twita real GDP. Ahangaha tukabyita interest rate. Bivuze iki? Ni ukuvuga amabanki afite uruhare runini mu kuba akazi kaboneka cyangwa se kabura. Iyo bashyizeho interest rate, tuvuge wenda ahangaha, tuvuge ko iyi ngiyi ari investment saving. Urugero, ubu ni ukuvuga ngo interest rate ituma habaho investment. Investment nayo igatuma habaho real GDP, ni ukuvuga ubukungu bukiyongera. Noneho, iyo ubukungu bwiyongereye, interest rate, ubukungu bwiyongereye habaho saving. Iyo saving ibayeho, nayo iragenda ikimpactinga interest rate. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo niba amabanki agabanyije interest rate ikava kuri imwe ikaza hano kuri kabiri, urayibona neza ko investment zihita ziba nyinshi. Iyo investment ibaye nyinshi, ubushomeri buragabanuka. Ibi ngibi bikagenda bikuzuza neza icyo twita business cycle. Ni ukuvuga ngo iyo interest rate ari ntoya, investment iriyongera. Investment yongereye, utuzi turaboneka n'amafaranga aboneka, ubukungu bukazamuka. Gusa bagahora bacunganwa nuko hatabaho inflation. Ariko bino bigo bibiri nkuko nabwiye, amabanks na Rwanda Revenue bagira uruhare runini mu gutuma ubushomeri bugabanuka. Reka turekeraho, ufite igitekerezo wagira wakwandika commentary ukatubwira cyangwa se nawe ukatubwira uko ubyumva. Kandi ukwiye gukora subscribe, share kugira ngo bigere kuri benshi, na like twe kwa bikunze, kandi n'ubushobozi bwose cyangwa se n'uburyo bwose waba ufite kugira ngo utuzamure mu bitekerezo waduha. Murakoze.